Simbizi, ndabona chéri ntazi ukuntu byagenze. Chéri, ubu ngubu ureba izi nyandiko mfite aha ni ibibazo. Ubu ziranzengereje. Ibibazo se gute, chéri? Ubu abizi ko mfite amadeni ya banki, ariko iri ryo noneho ryo ringeza habi, kuko barimo baranyishyuza miliyoni mu gihe kitarenze ukwezi. Chéri, miliyoni yose mu gihe kitarenze ukwezi? Chéri, ubu rwose pe byancanze. Mwese chéri, ubu koko miliyoni ko ari nyinshi mu gihe kitarenze ukwezi koko? Mwese ubu ngubu turabigenza gute koko, chéri? Ngambwira nawe ukuntu turi bubigenze. Tubigenza dute? Narakubwiye wa mugabo we, isesagura ryawe, isesagura ryawe ryo rigiye kugukoraho, rikabaze n'iyi nzu bayidusohoremo. Sami, ibyo uvuga nibyo mwana. Si nk'ibyo byose. Ngewe garafure muramubwira nti jya ukoresha amafaranga mu buryo bwiza, ariko amafaranga nawe uyakoresha mu buryo budasobanutse pe. Tujye tuvugisha ukuri. Ubu turabigenza ute? Baradufunga. Ntabwo babafunga, baraza babasohore mu nzu. Ayaya. Inzu bagiye kuyiteza cyamunara banki. Ariko dufite indi shusho twakoresha: dushobora kugurisha imodoka imwe, tukishyura iryo deni aho kugira badusohore mu nzu cyangwa nta bajye kibazo ufite. kudufunga. Rero twabigenza gute? Ngenda ndagira ngo nkubaze, mwasaze? Ari wowe, ari Samu, mwasaze? Njyewe sinzi pe, icyari ni ukuvuga gusa. Njyewe mureke mbabwire, tugomba gukorera hamwe, nicyo cya mbere njyewe nshaka, sibyo? Mbere na mbere, Samu, ufite igaraje, yego, oya? Yego. Olivier, uracuruza? Yego. Clean, ndabizi neza ko uzi kudoda cyane pe, neza kandi. Beau-frère, nawe ufite imbaraga, ni umugabo ufite imbaraga. Kubera iki ibyo bintu tutabihuriza hamwe, tugakora iryo deni rikishyura? None se? Ah, ah, Bera. Clean, oya, wimbwira ngo none se, none se. Njye ikintu nshaka ko dukora cya mbere, uyu nguyu nimba azi gukora imodoka, kubera icyo Olivier atazana abakiriya, hanyuma nawe ukadoda imisego y'intebe, hanyuma papa nawe akagira beau-frère nawe akajya yamamaza, byibuze tukabona abakiriya, cyangwa se akanabishyira n'abantu aho babishaka. Ntabwo iryo deni ryakwishyurwa kandi mu gihe gito koko, mutagiye kwirirwa mubunza imitima mugira ute. Abantu nkatwe tungana gutya, gukorera hamwe ibyo bintu si ibintu byoroshye. En plus noneho hari n'igaraje, wahita utabikora. Ibintu uvuze nibyo, ndabyumva pe. Twishyize hamwe nta cyatunanira, turi Ibyo umuryango. bintu. Ntabwo dukwiye guterera iyo ngo twitane ba mwana nyine dusigane. Beau-frère, ko utari kubyumva bityo? Bera, igitekerezo utanze ni cyiza cyane. Ndagishyigikiye. Beau-frère, ndagusaba imbabazi. Petit frère, nawe mumbabarire kubw'uko mwabonye amafaranga nayakoresheje nabi, ariko ndabasaba imbabazi. Beau-frère. Nta kibazo. Nta mpamvu yo gucika intege, turi ahangaha, turi umuryango, tugomba gukorera hamwe, tugashakira igisubizo aho dufite ikibazo, kuko twubatse umuryango kandi twese dufite imbaraga. Si ibyo nababwiraga se? Ni ukuri, nibyo pe. Twabikora kabisa. Nta mpamvu yo kwimika amacakubiri, ikibazo ni icyacu twese, sibyo? Kiratureba, turi famille, turi ni nk'aho turi umuntu umwe. Ahubwo ndagushimiye kubw'igitekerezo cyawe. Nkwiye agafanta. Kabisa, ako kantu niko. Kora. Agafata turi mu bibazo umwana. Aho ngubu. Tuzakanywa igitekerezo nikigera mu bikorwa. Uko byagenda kose, nitumara kwishyura. Abishyize hamwe nta kibananira. Uko byagenda kose, ikibazo kirakemuka mu gihe gitoya. Ahubwo muhaguruke dukore. Chéri. Chéri, ideni ryarangiye. Oh, Imana Urabona ko ishimwe. byagenze neza. Ariko byose igitekerezo ni Bera, chéri, igitekerezo ni Bera pe. Njyewe? Igitekerezo si wowe wakizanye, ideni ryose ryarangiye. Ariko mwana uhimbazwe. Yewe. Mana we sha, Imana ishimwe ni Sasa ukuri. nkawe umbere muri aka Cyakoze dukoramo ni ibintu byo gushima Imana. Ni ukuri birashima, ndishimye, birashimishije. Mana we. Papa Beniko. Mundekesha uburyo bari banyirukanye ku ishuri. Uri umuntu w'intwari kandi Ntabwo turakubaha. mwabyumva. Turagushimira ni ukuri ko wabaye intwari, ugakomera, twemera ko dushyira hamwe kugeza ikibazo gikemutse. Ni ukuri umuntu w'umugabo. Oya, turagushimira cyane no kuba wemera ko tuba muri uru rugo twese tungana uku nguku, buri wese afite bizinesi ye. Uri umugabo w'intwari kandi turi hano turi umuryango. Murakoze. Aho uzadukenera hose Erega. tuzaba duhari. Umuryango ntabwo ari abo muvukana gusa, ahubwo umuryango ni abashize hamwe bagakorera hamwe.